Nitwa Pastor Francis Rukundo nkaba ndu mushumba mu itorero rya Apostles and Prophets Church dukorera umurimo w'Imana nyerenye ni mu kagari ka Kamagiri mu murenge wa Nyagatare kaba dutuye bugaragara hariya ni muri aka karere ka Nyagatare Imana yo mwijuru ibaho umugisha ndashimira abantu bose baduteza amatwi tubahaye ikaze mu mwanya mwiza w'ijambo Imana yo mwijuru ibagirire neza uyu munsi turaganira ku mutwe w'ijambo uvuga ngo amahitamo yawe Imana yubaha amahitamo kandi Imana yemera amahitamo kuva mu itangiriro mu ngobyi ya Eden Imana yari yahaye abantu guhitamo ihereza Adam na Eva amahirwe hari harimo igiti cy'ubugingo ndetse n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi hanyuma Adam na Eva bari bafite uburenganzira Imana ibishaka ku muntu yisanzura kuko yubaha amahitamo y'umuntu iyo umuntu ahisemo neza ahura n'ingaruka nziza z'amahitamo meza iyo umuntu ahisemo nabi ahura n'ingaruka mbi z'amahitamo mabiye abantu benshi rero bishwe n'amahitamo yabo yaba amahitamo bagize mu buzima mu mibereho mu migambi yabo bagira amahitamo akaba ari yazana ingaruka mbi ku buzima bwabo Eva aza guhitamo kurya ya mbuto yo ku giti Imana yari yababwiye ngo nimukiryaho no gupfa muzapfa urupfu ruba rwinjiye rutyo kubera yuko yahisemo nabi abantu benshi rero iyo bahisemo nabi bibagiraho ingaruka nawe byakugiraho ingaruka za ingaruka mbi igihe cyose wahisemo nabi kandi byakugiraho ingaruka nziza igihe cyose wahisemo neza iyo dusomye mu gitabo cyo gutegekwa kwa kabiri igice cyaho cya 30 umurongo wa 19 Bibiliya iravuga ngo uyu munsi ntanze ijuru n'isi habahamya bazabashinja yuko ngushize imbere ubugingo n'urupfu n'umugisha n'umuvumo nuko uhitemo ubugingo ube ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe nuko uhitemo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe ariko kimwe mu bintu bibabaje nuko abantu bageze mu mahitamo bamwe ntibahitamo ubugingo bamwe bahisemo urupfu ariko hari n'abahisemo ubugingo Bibiliya yavuze ngo nuko uhitemo ubugingo cyangwa se uhitemo urupfu uhitemo umuvumo cyangwa se uhitemo umugisha imbere yawe hari umugisha imbere yawe hari umuvumo amahitamo na yawe imbere yawe hari ubugingo imbere yawe hari urupfu amahitamo na yawe iyo tuvuga urupfu tuba tuvuga urupfu rw'iteka urupfu rw'umuntu w'imbere ntabwo tuba tuvuga urupfu rw'umubiri kuko rw'umubiri burya n'ukuva mu mubiri ntabwo biri ari byo byitwa gupfa Bibiliya rero iravuze ngo nuko ntanze ijuru n'isiho abahamya bazabashinja Imana yamaze gutegura irangije dushyira byose imbere kugira ngo tuba ari twebwe duhitamo ubuzima bwawe niwe wahitamo kubuhitiramo umugisha cyangwa se ukabuhitiramo umuvumo ni nawe wabuhitiramo ubugingo cyangwa se ukabuhitiramo nanone urupfu iyo dusomye muri Yeremiya igice cyaho cya 21 wereye ku murongo waho wa 8 Bibiliya iravuga ngo kandi ubu bwoko uzabubwira uti uku ni ku Uwiteka avuga ngo dore nshyize imbere yanyu inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu ngo mwihitiremo bene data bakundwa ni mwebwe bo kwihitiramo nanjye mvuga aya masaha muri iki gitondo mvugana n'ubuzima bwawe ndagira ngo nkubwire ngo muri aya masaha amahitamo yawe imbere y'Imana Imana iya gaciro kandi kayubaha nuhitamo neza uzagira ingaruka nziza z'amahitamo meza yawe nuhitamo nabi nanone uhure n'amahitamo n'ingaruka mbi z'amahitamo mabi yawe reka dusome imigani igice cyaho cya 16 umurongo waho wa 25 Bibiliya iravuga ngo hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza ariko iherezo ry'iyo nzira ikaba ari inzira y'urupfu mu buzima
Iyo umuntu yinjiye mu mahitamo imbere ye haba hari inzira ebyiri. Nigeze kubwira abantu ndabwira ngo igihe cyose uzaba ugeze ahantu bigusaba amahitamo ujye wibuka ko Imana idatekereza nk'abantu. None uhitemo udashingiye kuri kamere y'umubiri n'irari ry'umubiri, ahubwo uhitemo ushingiye kuko wumva Imana na kamere yayo n'imitekerereze yayo. Uhitemo uhitamo ariko ushingiye ku by'ubwami bw'Imana. Bibiliya ngo hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, nyamara amaherezo yayo akaba ari inzira y'urupfu. Burya iyo umuntu yahisemo gusambana, iyo yagiye gutereta atereta umuntu ari busambane nawe muri ayo mahitamo ye, iyo nzira aba yahisemo aba yumva ari byiza, aba yumva ari ibinezeza umubiri we, aba yumva yishimiye kunezeza umubiri we, ariko amaherezo y'iyo nzira icyababwira ibyajya byara niho umuntu yandurira indwara za zindi zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ugasanga umuntu yanduye na sida, ugasanga umuntu yanduye na za ndwara zindi z'imitezi na mburugu n'ibindi byose. None amahitamo y'uwo muntu akazamubyarira iherezo ritari ryiza, Iyo umuntu yahisemo kujya kuraguza, kujya mu bapfumu, burya abayumva we yenda haraho yahisemo neza, agatekereza ko yenda biri bumugirire umumaro, yenda bari bumukureho inyatsi, yenda bari bumukize, akumva arasa nkaho yahisemo neza, akumva akicira imigani ivuga ngo uhiriye mu nzu ntadapfunda imitwe, yarenze agapfunda imitwe no mu bapfumu. Kandi burya abapfumu nta gisubizo bafite, nta mahoro Satani yaguha nawe atayagira, nta mugisha Satani yaguha nawe atawufite. Iyo wahisemo guca muri iyo nzira, burya uba wagize amahitamo mabi, buye andi magambo iherezo ryawe naryo riba rizaba ribi. Amahitamo y'umuntu iyo yagiye mu bapfumu, iyo yagiye kuraguza, iyo yagiye mu bigirwamana, icya mbere ntabwo Satani ashobora gukemura ikibazo cyawe ari we wagiteje. Yesu yaravuze ngo ubwami iyo bwigabanije buba bushaka gusenyuka, buba bugiye gushiraho. Mu yandi magambo, ntabwo Satani yateza ikibazo ngo yongere nanone azagikemure, agire ingabo zigikemura, agire niziteza ibibazo. Oya, amahitamo yawe rero, iyo wari urwaye barakuroze baguterereje amahembe, warenze ukajya ku mupfumu ukoresha amajini hejuru y'amahembe wari urwaye, ahubwo uvayo umupfumu yaguhaye n'amajini. None amahitamo yawe akaba yabaye mabi hejuru y'ibyo wari urwaye, ukaba wongeyeho n'ibindi. Iyo wagiye mu rurembo rw'abarangi, buriya wari urwaye iby'amahembe bakoherereje, hejuru y'amahembe wari urwaye ugerekaho n'abarangi. None amaherezo yawe akazaba mabi kurushaho. Hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza, nyamara amaherezo yayo ari inzira y'urupfu. Nigeze kubona umwana w'umukobwa baramuhuguraga ntiyumve, bamubwira ntiyumve, ayoboka inzira y'ubusambanyi, akumva afite inshuti, bakajya bamuhereza amatelefoni, bakamuhereza utumituyu, hanyuma aragenda akajya abwira abantu ngo we ni umunyamugi, we ntabwo ari umunyacyaro. Ayo mahitamo ye yafashe ameze atyo, ariko yashoje bamutera inda, atwara inda idateganijwe. Iyo nda rero amaze kuyitwara, umuryango wose uramuhana, ageze ahagira ikibazo cyane, arahunga, ahunga imiryango y'iwabo, ahunga karitsiye y'iwabo, ahunga umudugudu w'iwabo. None ajya kwega amahano, yigira inama, ahitamo, aravuga ngo iyi nda reka nyikuremo. Yari yibwiye yuko ayo mahitamo ye ari meza, ariko ayo mahitamo ye yashoje aba mabi. Agiye kuyikuramo, aba ntabwo azi n'uko bakuramo inda, aragenda abikora uko yabikoze, byashoje bimuvira mu rupfu, apfa apfuye kandi ahitanywe na yanda yakuragamo. Amahitamo ye ya yandi yatangiranye ababyaye urupfu. Burya hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza, nyamara amaherezo yayo ikaba ari inzira y'urupfu. Reka tuvuge aya magambo. Iyo umuntu nanone yahisemo kwiba, iyo ajya kwiba aba yumva yenda ibyo agiye kwiba yabonye biri bumugirire akamaro, ari bubugurishe, arasa nk'ubiboneye ubuntu. Ayo mahitamo ye
akumva ni meza ariko nanone amaherezo yayo mahitamo hari ubwo bamufata hari ubwo bamukubita hari ubwo bamwica akagwa mu gico barangiza bakaba baramufashe bagakubita bakaba baramwishe bagutera n'icumu ukikangura pfuye amahitamo yawe akaba kubyariye urupfu hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza nyamara amaherezo yayo ari inzira y'urupfu iyo umuntu buryo agiye iyo umuntu ari mu nshingano ze ari nk'umuyobozi hanyuma yarya ruswa igihe yarya ruswa aba yumva yaragize amahitamo meza hari inzira aba yibwiye ko ari nziza ariko icyababwira amaherezo y'iyo nzira bamukubita amapingu bakaba bamushize muri gereza nabo nyumvira ubwo buzima bahisemo amahitamo yaba abantu benshi rero bishwe n'amahitamo mabi bagize mu buzima abantu benshi cyane bababajwe n'amahitamo mabi yose bafite nigeze kubona umuntu wigeze kwitamo amahitamo yo kunywa inzoga akajya nywa ibiyobyabwenge akajya nywa inzoga hanyuma igihe kimwe aragenda yarara ahantu asangiye n'abandi bantu noneho baza kugeza igihe arabagira ati genda tashe reka giye nitayire barambwira batoye dusengerere ati babonye amafaranga yarafite hanyuma barangije bamwirukaho hari ahantu hari imihanda kwa kundi kaburimbo baba barayitemye hagati y'umusozi noneho hari imigunguzi uruhande n'urundi ruhande hari umugunguzi noneho bari bari mu kabari kari hirya ku mugunguzi w'uwo muhanda none arangije arababwira ati ntabwo mbasengerera asohoka yirukanka nabo bamwirukaho kubera ko bari banasinze ntabwo bigeze bamenya namba yuko arenzo ubutakaho bugarukira arangije ararenga arenga ahunga babana agenda areba inyuma bashaka kumufata agwa muri borodire yaramanutse hejuru yigubise hasi yakubye ijosi arangije arapfa hariho inzira umuntu yibwire ko ari nziza nyamara amaherezo yayo akaba ari inzira y'upfu iyo umuntu yahisemo gucuruza ibiyobyabwenge iyo umuntu yahisemo gucuruza urumogi iyo nzira aba yibwire ko ari nziza ariko hari igihe na polisi mwirukaho bashaka kumufata ubundi agashaka kubarwanya bakamurasa ukabona amaherezo ye ashoje aba mabi akaba amaherezo ye ashoje ari amaherezo azanye urupfu iyo umuntu rero ahitamo gukora ibyaha burya aba yahisemo inzira y'urupfu ariko nanone iyo umuntu ahitamo kuva mu byaha burya aba yahisemo inzira y'ubugingo bene data bakundwa mvuga aya magambo reka dusome icyanditswe kiri muri Yobu igice cyaho cya 22 duhere ku murongo waho bakuweho igihe cyabo kitaragera urufatiro rwabo rutemba nk'umugezi umva neza iki cyanditswe bibiri iravuze ngo mbese uzakomeza inzira ya kera iyo abanyabyaha banyuzemo bakuweho igihe cyabo kitaragera urufatiro rwabo rutemba nk'umugezi bene data bakundwa ubu noneho bibiri iravugana nawe iravuga ngo uzakomeza inzira ya kera iyo abanyabyaha banyuzemo burya hari inzira abanyabyaha banyuramo bazinyuramo bakagera naho bicuruza umuntu akinjira agatangira umwuga w'uburaya akicuruza burya bene iyo nzira niba ariyo uzakomeza simbizi ese uzakomeza inzira ya yindi abanyabyaha banyuzemo hari igihe baca mu kabari bakabaho bakababo kunywa inzoga bakababo gusinda gusa noneho ukabona amafaranga yose bakorera buriya uzitegereza iyo umuntu agiye kunywa inzoga aba ari mu kabari amafaranga yakoreye ahantu tuvuge niba ari umufundi akagenda kubaka ahantu hanyuma bakaza kumuhemba muri kwa bosa aho yakoze ahasize umubyizi noneho yagenda mu kabari mu kabari akahasiga amafaranga noneho yagera mu rugo iwe iwe akahatahana amahane isindwe yasinze atongana arwana noneho ugasanga hamwe ahasiga umubyizi mu kabari akahasiga amafaranga mu rugo rwe akahatwara amakimbirane n'intambara no kurwana amahitamo y'abantu niyo atumye babura amahoro amahitamo y'abantu niyo atumye babura umunezero amahitamo mabi y'abantu niyo atumye babura ibyishimo kandi niyo atumye babura umugisha mvuge aya magambo ndagira ngo nawe nkubaze mbese uzakomeza inzira ya kera iyo abanyabyaha banyuzemo iri jambo rirakomeye cyane riravuga ngo umuntu yisuzume arebe niba inzira arimo ari inzira
nzira y'ubugingo cyangwa se waba uri mu nzira y'urupfu akakanya wisuzumye ugasanga uri mu nzira y'urupfu nakubwira ngo haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro uramutse wihaniye imana uramutse ugarukiye imana uramutse uhindukira imana imana yakubabarira imana yakugirira ibambe nawe ugatangira inzira y'ubugingo ukava mu nzira y'urupfu hari inzira umuntu yibwira ko ari nziza nyamara iherezo ryayo rikaba ari inzira z'urupfu amahitamo mara abantu bagize abazanira kwerekera mu nzira cyangwa mu iherezo ry'urupfu urupfu rw'iteka iki cyanditswe twarimo dusoma kiravuze ngo mbese uzakomeza inzira ya kera iyo abanyabyaha baciyemo iyo abanyabyaha banyuzemo iyo abakuramo inda baciyemo iyo abasambanyi baciyemo iyo abasinzi baciyemo iyo niyo nzira wahisemo ayo niyo mahitamo yawe uzakomeza iyo nzira ya kera iyo abanyabyaha bahisemo barangiza bakagibwaho umuvumo bakikururira umuvumo barangiza bagakururira imiryango yabo umuvumo bagakururira urubyaro rwabo umuvumo iyo nzira niyo uzakomeza uyu murongo hasi uvuze ijambo rikomeye uravuga ngo bakuweho igihe cyabo kitaragera reka mvuge kuri aka kagingo bakuweho igihe cyabo kitaragera mu yandi magambo barakenyutse y'umuntu yayobotse inzira y'ubusambanyi na kera tutarabona imiti igabanya ubukana bw'indwara ya sida cyangwa bw'icyorezo cya sida umuntu yabaga ari aho ari umusore cyangwa ari inkumi yarangiza akinjira akayoboka inzira y'ubusambanyi yarangiza akazandurira y'indwara yarangiza mu minsi mike akazumva yaranduye akiheba akagenda akamererwa nabi agahita kukanya indwara imuhuta akagenda igihe cye kitagezerega buriya hari umujura bigeze gufatira mu gico baramukubita baramwica buriya uriya yagiye igihe cye kigeze bakuweho igihe cyabo kitaragera nigeze kubona umuntu umwe w'umuyobozi mu nzego za leta yakundaga kurya ruswa hanyuma akanyereza n'umutungo wa leta hanyuma igihe kimwe nyine baba baramufashe hanyuma bamaze kumufata uragira ngo byagenze bite uragira ngo imyaka cyangwa iminsi yari bumare ku kazi niyo yamazeho hari igihe n'akazi ukavaho igihe cyawe kitaragera ukajya kwikanga ukikanga nibwo wari ukibona akazi ukamazemo umwaka umwe ariko ruswa igatuma uzavaho igihe cyawe kitageze kunyereza umutungo wa leta bigatuma uzavaho igihe cyawe kitageze kwiba bishobora gutuma umuntu avaho igihe cye kitageze bene data bakundwa iyo aba mwatekerezaga ku mahitamo yanyu ntabwo mwaguma muri iyi nzira y'abanyabyaha bahisemo inzira y'abanyabyaha banyuzemo ahubwo wava muri iyi nzira ugahindukirira imana ukagarukira imana bireba ngo nimungarukira nanjye ndabagarukira imana yakugarukira kandi yahindura amateka kandi yahindura ubuzima bwawe yahindura imibereho yawe yahindura umuryango wawe yaguhereza umunezero uyu munsi nawe iyaba wamenyaga icyaguhesha amahoro wahitamo neza uyu murongo wakomeje uvuga ngo bakuweho igihe cyabo kitaragera urufatiro rwabo rutemba nk'umugezi urufatiro ni iki nicyo umuntu yari yishingikirijeho nicyo umuntu yari yishingikirijeho uzarebe fondasiyo y'inzu niyo inzu ibihagazeho imfatiro z'abantu rero hari igihe zitemba nk'uruzi n'abantu bari barakwizeye bakaguhereza akazi barangiza bakagukuraho amaboko bakavuga bati nimumufunge burya urufatiro rwawe ruba rwatembye nk'uruzi hari igihe n'ababyeyi bawe bageraho bakavuga bati uriya yaratunaniye izo ni imfatiro zawe ziba zirimo gusenyuka hari igihe umugabo wawe agera akavuga ati jyewe ndashaka yuko tugenda mu rukiko bakama gatanya sinzakomeza kubana n'uyu mugore umugore akananirana kubera amahitamo mabi yaragiye azana inzaratsi arangije akajya agira ngo zizamwubakira bibiliya ivuga ngo iyo uwiteka atari we wubatse inzu abayubaka baba baruhira ubusa bene data bakundwa iyo imana itakubakiye urugo wowe imbaraga zawe n'ubwenge bwawe ntacyo byakumarira ariko uhisemo imana yakubakira iyo uwiteka atari we wubatse urugo abarwubaka baba baruhira ubusa iyo uwiteka atari we wubatse inzu abayubaka baba baruhira ubusa reka nkubwire nshuti yanjye ushobora kuba amahitamo yawe yaramaze kukugiraho ingaruka yenda
ukabona na urufatiro rwawe rwaratembye nk'umugezi rwaratembanywe ukabona imfatiro zawe zarasenyutse ukabona imfatiro zawe zarashizeho ukabona nawe uri mu marembera uri murakurwaho igihe cyawe kitageze reka nkubwire ng'Imana Imana ifite imbaraga zakongera zikakubaka Bibiliya iravuga ngo nzongera nkubake kandi uzaba wubakitse mu yandi magambo Imana izika abantu bajya basenyuka ariko nanone iyo bahisemo kuyigarukira irongera ikabubaka kandi bakaba bubakitse muri business yawe ushobora kuba wari warahombye ariko kubera umuvumo wari uhari ariko ugarukiye Imana wihaniye Imana ukava mu nzira zawe mbi ukareka ibyo wibwiraga Imana yakongera ikakubaka kandi waba wubakitse mu buzima bwawe ushobora kuba warishoye mu byaha ugakingura urugi rw'abadayimoni abadayimoni bakinjira mu buzima bwawe imivumo ikinjira ikaguteza inyatsi abadayimoni bakaguteza ibirwara ariko ugarukiye Imana Imana yakongera ikakubaka kandi waba wubakitse reka nkubwire ngo bamwe bakuwe igihe cyabo kitaragera barakenyutse abantu bajya bakenyuka ariko reka dusome mu gitabo cy'imigani igice cyaho cya 16 duhere ku murongo waho wa 17 Bibiliya ivuga ngo iki iravuga ngo inzira nyabagendwa y'abakiranutsi nukureka ibibi uwirinda mu migenzereze ye abarinda ubugingo bwe haleluya inzira nyabagendwa y'abakiranutsi nukureka ibibi uwirinda mu byo agira ate mu byo avuga mu byo akora mu migenzereze ye mu mahitamo ye akamenya kwirinda akava mu byaha akareka ibibi akareka ubusambanyi buriya nguriya barinda ubugingo bwe mu yandi magambo hari abantu bahisemo kurinda ubugingo bwabo ariko harimo n'abahisemo koreka ubugingo bwabo iyo umuntu yishora mu busambanyi buriya bari yahisemo koreka kurimbura ubugingo bwe koreka ubugingo bwe uwo ntabwo burinda kuko isa yose na sida yamufata uwo ntabwo burinda kuko isa yose yakwanduriramo indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina zindi isa yariyo yose yatwara n'indi idateganijwe isa yariyo mbese bahisemo koreka ubugingo bwe uretse n'ibyo ngibyo bigira ingaruka kuri uyu mubiri ariko none yabarimo gutakaza n'ubugingo impanda y'umwami ivuze uwo nguwo yaba umwana wo kurimbuka reka mbabwire bamwe bahisemo koreka ubugingo bwabo tekereza inzira zawe tekereza imigendere yawe tekereza imikorere yawe tekereza imivugire yawe umbwire niba warahisemo neza niba kandi warahisemo nabi ndagira ngo uyu munsi ufate gahunda uhitemo neza Imana yiteguye kukwakira wahisemo neza Imana yiteguye gukora ibikomeye ku buzima bwawe nuhitamo neza Imana yiteguye kukugenderera uyu munsi nawe wagendererwa iyi saha nawe wagendererwa Imana ikakugenderera imbaraga z'umwijima zafashe ibitekerezo byawe izafashe umugisha wawe Imana yakugenderera zikakurekura ariko ari uko wahisemo neza Iyo umuntu yahisemo naba agahitamo koreka ubugingo bwe agahitamo koreka kwinjira mu nzira y'ibyaha agahitamo gukora ibyaha burya abarimo gukingura akingurira urujya abadayimoni badayimoni barinjira bakinjira mu buzima bwe barangiza bakamuteza indwara bakamuteza bya birwara bakamuteza umuvumo n'inyatsi agakora ukabona umuntu amaze igihe kirekire akora imyaka nka 40 akajya kubwira aho yakoreye naho yapagashirije amashansiye yubatseho yose ariko wazajya umureba ukabona ntacyo yagezeho ugashaka icyo yageze akakibura mu yandi magambo akagwiza umuruho ntagwiza umutungo akagwiza umuruho ntagwize ibigaragara ukabona mu bifatika ntacyo yagezeho nawe yaranze akakuganira akakubwira ati nanjye mba numva rwose ntazahana ibintu bijya ndakora amafaranga ndayabona ariko akanca mu myanya y'intoki hari umuvumo wafashe ibiganza byawe ariko
watewe n'amahitamo mabi, inzira wahisemo nimbi, iyaba watekerezaga ku nzira nziza wakinguriye urujya abadayimoni, ariko noneho kingurira Imana. Yesu yavuze ngo iki? Yaravuze ngo ndi kurugi ndakomanga, umuntu nakingura nzinjiriwe. Hari ukuntu rero Satani aba ari kurugi nawe akomanga, ariko na Yesu ari kurugi akomanga. Abantu benshi rero bakinguriye Satani, ntabwo bakinguriye Yesu. Ubutumwa bwiza nabazaniye muri iki gitondo ni ukubabwira ngo mukingurire Yesu. Haleluya, amen. Vuga aya magambo, ibuke neza mu gitabo cy'Itangiriro, Imana yabwiye ngo iki Kayini? Yabwiye ngo ibyaha byituga tugira ku rugi rw'umutima wawe, kandi ni wowe byifuza, ngo ari kukwiriye kubitegeka. Mu yandi magambo, n'ibyaha biba biri ku rugi rw'umutima bikomanga, wewe wakinguriye iki? Mwene Data neza amatwi, ndagira ngo mvugane nawe, ndakubaza ngo wowe wakinguriye iki? Ese byaha byituga tugira ku rugi rw'umutima wawe nibyo wakinguriye? Wakinguriye indayi zigaruriye ubuzima bwawe, ndetse uziha ibyo utunze byose, amafaranga ukoreye yose uyagemurira indaya, cyangwa se ukayagemurira abayicuruza, cyangwa ukayashora mu busambanyi, cyangwa ukayakoresha ibintu bidahesheje Imana icyubahiro, ukajya mu rumogi ugakora n'ibindi bimeze bityo, aya mahitamo azagira ingaruka itari nziza. Mvuga aya magambo, nakubwiye ngo Yesu ari ku rugi, uhisemo gukora neza. Ndavuga ngo hari abantu bahisemo kurinda ubugingo bwabo, kuko Bibiliya ivuga ngo inzira nyabagendwa y'abakiranutsi ni ukureka ibibi. Bene Data bakundwa, ese nawe ntiwahitamo kureka ibibi? Iki gitondo kikakubera igitondo cy'umugisha. Wigeze kwakira abashyitsi batandukanye benshi mu rugo rwawe? Bamwe baraje ugira umunezero mwinshi, abandi baraje ntiwagize umunezero mwinshi kubera yenda uburyo bajemo. Ariko nanone hari igihe umuntu yakwakira umwami Yesu muri iki gitondo, cyaba ari igitondo cyiza ku buzima bwawe, cyaba ari igitondo cyiza cy'umugisha. Inzira nyabagendwa y'abakiranutsi ni ukureka ibibi. Nuhitamo kureka ibibi, ugahitamo kwakira Yesu, ugahitamo kwakira umwami w'amahoro, ndakubwiza ukuri, urabutangiye neza, urabutangiye umunsi wundi, urabutangiye ubuzima. Muririmbyi yararirimbye mu ndirimbo z'agatabo, aravuga ngo iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, ngo aha niho umutwaro wamvuye ku bitugu. Nawe ndakubwira ngo nk'ubu uhisemo kureka ibibi, uhisemo kureka ibyaha, uhisemo kureka gukiranirwa, warinda ubugingo bwawe, kandi rya bitangiriro ry'umunezero wawe, rya bitangiriro ry'umugisha mu rugo rwawe, rya bitangiriro ry'umugisha mu buzima bwawe. Reka mvuga aya magambo, ngaruke mvugane nawe. Mwene Data unteze amatwi, Bibiliya iravuga ngo hazabaho inzira nyabagendwa y'abakiranutsi, iyo nzira izitwa inzira yo kwera, ngo abanduye imitima ntibazayicamo, abanduye imitima ngo ahubwo izaba iy'ababa bande, niba abandi bihanye ibyaha, niba abandi baretse ibyaha, niba abandi batandukanye n'ibyaha. Mvuga aya magambo, ndavuga ngo buri muntu agaruke ave mu nzira ye mbi, ave mu byo yibwiraga bidahesha Imana icyubahiro. Reka tuvuge aya magambo, umunsi umwe, igitondo kimwe, cyangwa se igihe kimwe, impanda y'umwami izavuga, nivuga itorero rizamurwe. Itorero ni iki? Itorero ni umugeni wa Kristo, uwo yakoye amaraso y'igiciro. Tumaze igihe kirekire, tumaze ibihe birebire dufite amahirwe, igihe kandi hari abayakoresheje neza, hari abayakoresheje nabi. Ndavuga igihe insengero zabaga zigifunguye neza, amateraniro aba neza, ibiterane biba, amakonseri cyangwa amakuruseda aba, hanyuma abantu benshi barakirirwe, abandi bahisemo kuza mu rusengero, ariko bageze mu nzu y'Imana cyangwa bageze mu rusengero basanze n'ibyiciro bitandukanye. Bibiri by'ingenzi ngiye kuvugaho, naritegereje nsanga mu itorero haba harimo umugeni wa Kristo, ariko nanone harimo n'imperekeza z'umugeni wa Kristo. Rero hari imperekeza z'umugeni, no muri iki gihe turimo cya lockdown cyangwa se cy'ibihe bitandukanye kubera icyorezo cya COVID, ubona rimwe na rimwe insengero zitari mu murongo neza wo
gukora neza ndagira ngo mbatangarize ikintu gikomeye itorero ryo ririmo ridakora itorero ntiryigeze rireka gukora kuko itorero n'umugeni wa Kristo ese reka mbabaze mwebwe mu nteza amatwi umuntu umwe w'umukobwa ufite umuhungu wa mukoye cyangwa se umusore wamuhisemo ko bazabana akamukwa akageraho yageze wabi miryango iramuzi ko ari we wamukoye uyu muntu ari ikintu ababyeyi bakora kugira ngo ye kuvugana na sheriwe ye kuvugana n'inshuti ye ye kuvugana no niyo mwaba muri aho mutabya mwemera na telefone umukobwa aragenda akajya mu buringiti mu gitanda cye akajya yitabirayo akajya yihikiriza gake gake akavugana nta kintu gishobora kubuza umugeni n'uko kuvugana niba mwibeshaga yuko nitorero ryaba ryaragize ikibazo oya imerekeza z'umugeni wa Kristo zifite ikibazo kuko zabeshwagaho n'amateraniro zabeshwagaho n'ibiterane n'isengero ariko umugeni wa Yesu Yesu niyigezere ku mugeni we Kristo niyigezere ku mugeni we niba nawe uri umugeni wa Kristo ndagira ngo ngutangarize ngo ufite kuvugana n'umukwe haleluya ufite kuvugana nawe dufite uko tuvugana n'uwaducunguye dufite uko tuvugana n'uwadukoye yamenye amaraso ku musaraba igorogota dufite uko tuvugana nawe itorero riracyavugana nawe riracyavugana n'umwami w'amahoro haleluya umugeni n'umukwe baravugana imerekeza nizo zajabiriye kuko zo zari zizi kuvugana na pasteri zitajya zigererayo ngo zivugane na Yesu ari je rero umuntu abatavugana no mwuka wera atakuzaho ngo uvugane nawe none ukabaho mu buzima buri mu rusenyi ubundi imerekeza ni imerekeza yego zishobora gusokoza nk'umugeni zishobora kujya muri salon nk'umugeni nazo zishobora kwitera parufe nk'umugeni zishobora kugira byinshi zisangira n'umugeni ariko amasaha y'umukwe kwinjira mu cyumba ntabwo yinjirana n'imerekeza kandi nta mukwe ugiyoberwa umugeni we uko niko Yesu atazayoberwa umugeni we Yesu natunguka kubico itorero rizamuka abishushanyaga nago bazazamuka ahubwo hazazamuka babandi badafite ikizinga n'umunkanyari hari abantu benshi baba bari no mu nsengero ariko banywa n'inzoga bakagenda banywa ibintu by'ibiyoga byadutse byose benabo ngabo ni imperekeza z'umugeni wa Kristo reka mbabwire umugeni ari nigiye mu bukwe adakora imirimo ingana n'iyi imperekeza zikora imperekeza zakwiruka zikazana n'indabo imperekeza zakwiruka kanga zishaka nibisharagati imerekeza nyinshi burya mu bukwe tuba twahiye turi benshi kandi hari burongo rw'umwe mu yandi magambo abantu bashobora kuba mu itorero ariko bose atari abageni ba Kristo ndagira ngo usuzume nawe ese amahitamo yawe uri mu nzu y'Imana ko kurakijijwe ko kurakiranuka ko kurajya mu ijuru cyangwa nawe ufite amahitamo mabi amahitamo yawe yaguhinduye imerekeza y'umugeni wa Kristo reka nkubwire ngo keza n'umugeni mwitorero basangira ijambo ry'Imana basangira ibiterane banasangira guhimbaza banasangira kuramya Imana banasangira byinshi byinshi byo gukorera Imana bakora n'umuganda baterura n'amatafari bakubaka n'inyubako z'urusengero ari ku munsi wo kwinjira mu cyumba umukwe ndavuga Yesu aje gutwara itorero atwara umugeni umugeni ni uzindira mu cyumba imerekeza nago zizinjirayo njya ndeba makwe atandukanye iyo twabaga tugiye mu bukwe abantu bagiraga batya baba bari mu bukwe noneho bagakora ubukwe saa tanu saa yine z'ijoro zigeze ubukwe bushoje aba imerekeza zigaherekeza umukobwa umukobwa akinjira mu nzu noneho wajya kumva abiwabo umukobwa barashaka gutaha barangiza bakagenda bakajya ku modoka bagatangira kuvuga bateko mwabwiye abo bakobwa bakaza tukagenda mwabwiye abo bakobwa bagatangira gukomanga icyugi cy'imodoka abo bakobwa kandi turabasiga imerekeza baba zihamagara ngo ziveyo uko niko na satana azagera agahamagara be akabaga ati nimuze tugiye yende bamanuke gehinomo ariko ubwo nanone umukwe nawe azaba amaze gusingira umugeni nje ndeba mu makukuntu bagenda bakavuga ngo bazana bakoga imbere y'umukwe benshi ariko umukwe akaza abasuhuza bose abahukuka ariko yagera ku mugeni akamuhobera disi uko niko Yesu nawe azahobera be agahobera umugeni yakoye yarangiza akamuhanagura amarira ku maso bibiri yavuga ngo azahanagura amarira yose ku maso igihe umuntu yishushanya mu nzu y'Imana
akaba yenda ari numuririmbyi ari kanasambana akaba ari numusenzi ari kari numusinzi akaba yaragiye yishushanya mu nzu y'Imana uwo nawe namubwira ngo yagize amahitamo mabi kandi amahitamo mabi azagira ingaruka mbi nawe wahitamo neza ukihana ukagarukira umwami ukagarukira Imana Imana yakubabarira iracicaye ku ntebe y'imbabazi nari ndimo mvuga ngo inzira nyabagendwa yabakiranutse ni ukureka ibibi si ukuba mu rusengero umuntu ashobora kuba mu rusengero burya rega na Yuda yarateranaga ariko ntabwo byavugaga yuko akirirwe hanyuma Ananiya na Safira nabo barateranaga ariko ntibyavugaga ko bakirirwe aho abandi baboneye umugisha bo niho baboneye umuvumo aho abandi baboneraga gukira bo niho baboneye urupfu igihe kimwe baraza basanga Petero arangije arabazatse iki nicyo kiguzi mwagurishije ya sambu barangije barabesha kubera ikinyoma cyari cyaranze kubavamo arangije avuga ngo gwaho ngaho niki gitumye Satani yuzuza umutima wawe kubesha umwuka w'Imana niba ufite ibinyoma kandi uri mu nzu y'Imana ibinyoma byawe bizagira ingaruka mbi ku buzima bwawe ayo mahitamo ni mabi ubusambanyi bwawe inzoga zawe ubusinzi bwawe kandi uba mu rusengero kuba mu rusengero sibyo bizajyana abantu mu ijuru ahubwo guhindukira guhinduka umuntu akihana akava mu nzira ye mbi nibyo byonyine byazahesha umuntu ubugingo buhoraho ndimo kuvuga aya magambo ndavuga ngo bene data bakundwa suzuma amahitamo yawe Gehazi yahisemo nabi atwara ibibembe aho gutwara imigabane ibiri y'amavuta Samusoni yahisemo nabi barangije bamunogora amaso abantu benshi bishwe n'amahitamo yabo mabi ariko reka mvuge kubahisemo neza hari abahisemo Yesu Kristo umwami n'umukiza hari abahisemo kwakira agakiza hari abahisemo kuva mu nzira zabo mbi abo ni abanyamugisha bahindurwa bakiranutse Bibiliya iravuga muri Yesaya ngo nimuvuge ko abakiranutse bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo mu yandi magambo nta muvumu uzababaho nta nyatsizi zababaho ahubwo bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo haleluya nimuvuge ko abakiranutse bazagubwa neza yo ngo ari ku munyabyaha abonye ishano iyo umuntu rero yahisemo kuba umukiranutsi agahitamo inzira nziza akagira amahitamo meza Bibiliya irambwira ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza nanjye muri iki gitondo ndababwira ngo abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo indyanyi ntabwo izarya imirimo y'amaboko yabo imivumo ntabwo izarya imirimo y'amaboko yabo inyatsi ntabwo zizarya imirimo y'amaboko yabo kubera ko ari abanyamugisha reka mbabwire Yesaya yahisemo neza ahitamo kumaramaza ahitamo gukurikira ijwi ry'Imana ahitamo gukurikira umukozi w'Imana arangije Eliya yanamubwira ati ndakwinginze sigara no kuwiteka ntumye i Beteli ati ndahiwe iteka uhoraho n'ubugingo bwanjye sinsigara arangije akora amahitamo meza amahitamo ye meza yatumye Elisa amanuka n'imigabane ibiri atwara wa mwitero agaruka ageze kuri Yorodani arangije afata umwitero awukubita amazi aravuga ngo Uwiteka Mana ya Eliya uri hehe amazi arigabanya aba yamaze kubona ko yambaye imbaraga bwa bushobozi yamaze kubuhabwa amahitamo meza ahesha umuntu imbaraga ahesha umuntu ejo hazaza heza amahitamo meza yahindura ubuzima bwawe amahitamo meza none yakomeje agenda babandi yagiye bamubwira bati shobuja wamenye ko agiye kugukurwaho ndavuga abana b'abahanuzi muremaga bakamubwiye bati shobuja wamenye ko agiye kugukurwaho akabwiye ati ndabiza ariko nimuceceke yacecekesheje amajwi yose yamubuzaga guhitamo neza buri jwi ryose ririmo kukongorera rishaka kukubuza guhitamo neza urimo uratsindwa mu mutima ushaka guhitamo nabi oya buri jwi ryose ricecekeshe amahitamo yose Elisa yashaka abashaka kumubuza guhitamo neza nta kindi kintu yababwiraga yarababwiraga ngo ndabiza ariko nimuceceke akomeza amahitamo ye nawe komeza amahitamo meza yawe haleluya barangije bagiye kubona babona atunguka afite umwitero ntabwo yagarukanye ubusa ntabwo yagaruka buryo tujye gusenga iyo dushaka Imana buya ntabwo tuba duhamba imbwa oya
ntabwo tuba twotse inkori oya ntabwo burya tuba dukora ubusa oya ahubwo tujya tugarukana imigabane tukagaruka turabagirana tukagaruka turabanyamugisha arangije aragaruka bamwikubita imbere mbere bamubwiraga batamwikubita imbere ariko agarukanye imigabane kubera amahitamo meza bamwikubita imbere baramubwira batabagaragu bawe turi hano tegeka tujye kumuzana bamubwiraga shobuja ariko ubu none bamwangwa bagaragu bawe niba kimuhangara iyo umuntu yahisemo neza agira amahoro iyo umuntu yahisemo neza agira umugisha iyo umuntu yahisemo neza agira umunezero bene data bakundwa ndimo kuvuga aya magambo ndagira ngo na uhitemo neza hitamo neza uhitemo kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza mukanya ngiye kwerekera ku musozo turaza kuba nimero ya telefone ube witegura kuza guhamagara se turaza no kubaha nimero zacu z'amatelefone nyuma yaha uri buhamagare yenda tuvuye muri studio ariko reka tugaruke tuvuge ngo amahitamo yawe abantu benshi bishwe n'amahitamo mabi iyo umuntu yahisemo neza aba umunyamugisha iyo umuntu yahisemo neza aba umunyamahoro akagirirwa neza uhitamo neza ukambara imbaraga z'Imana aha Elisa yahisemo neza arangije agarukana amavuta y'umwuka wera arasigwa yuzura ubuntu bw'Imana yuzura imbaraga z'Imana zikuraho imikoshi zikuraho imivumo zikuraho inyatsi zikuraho indwara iyo umuntu yahisemo neza burya akingura urugi rw'umugisha kandi iyo umugishuje burya Imana iba yaje iyo umugishuje burya Imana iba yahageze iyo umuntu yahisemo kwakira Imana aba yakira imbaraga zayo iyo umuntu yahisemo kwegera Imana aba yegera imbaraga zayo iyo umuntu atera intambwe asanga Imana abarimo gusanga imbaraga z'Imana abarimo gusanga amavuta y'umwuka wera abarimo kwegera imbaraga zikiza naho yaba yararwaye arakira niyo baba baramuroze yabohoka imbaraga z'Imana zonyine zirakubohora imbaraga z'Imana zonyine ziragukiza ushobora kuba warahisemo nabi ugakingura urugi rw'abadayimone imyuka mibi ikagutera ikaguteza umuvumo ikaguteza inyatsi ikaguteza indwara ariko akakanya nuhitamo neza Imana iramarura imbaraga zayo ku buzima bwawe uratangira kubohoka wumva nituba dusenga mukanya uratangira kumva imbaraga zikiza abantu bahisemo neza zibohora abantu bahisemo neza zitabara abantu bahisemo neza imyuka mibi itangire kukuvaho imbaraga z'Imana zikwegera abadayimoni baguhunga iyo umuntu yegera Imana aba yegera imbaraga z'Imana amajina aratangira gahunga amahembe aratangira gahunga ibyo bamutongereye bitangira guhunga imandwa ziragenda abacwezi baragenda iyo wegera Imana wegera imbaraga z'Imana wegera amashanyarazi y'ijuru wegera umuriro w'umwuka wera abadayimoni baratangira bagashya hitamo neza wegera Imana imbaraga z'Imana zikubohore indwara zose waba wararwaye indwara iyo ariyo yose Yesu yagukiza Yesu yakubohora Imana yo mwijuri kugirire neza reka nerekere ku musozo uba ushobora kuba wanyumvishe uteza amatwi ijambo ry'Imana ukaba wahisemo kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza reka niba ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza wahisemo guhitamo neza amagambo mvugu yasubiremo hanyuma nindangiza ngusengere nindangiza nsengera abarwaye akanya gatoya hanyuma twakire telefone vuga uti mwami Yesu nijeje umutima wanjye natuje akanwa kanjye ko Yesu ari umwami ndakijijwe umbabarira ibicumuro byanjye byose nagucumuyeho unyandukure mu gitabo cy'abarimbuka unyandike mu gitabo cy'ubugingo kuko mbaye umwana w'Imana kuko mbaye umwana w'Imana umbohore unkize umpe imbaraga ushoboza urugendo rw'agakiza ntangiye none amen deka tugusengere data mwiza mwizina rya Yesu Kristo buri muntu wese wizeye kandi akagira amahitamo meza uyu munsi agahitamo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza we ndamusengeye ngo umuhe imbaraga umushoboze mu rugendo rw'agakiza umwandukure mu gitabo cy'urupfu umwandike mu gitabo cy'ubugingo kukamaze guhitamo inzira y'ubugingo muri aka kanya ndamusengera ngo imbaraga z'Imana zimutwikire ndamusengera ngo imbaraga z'Imana zimukomeze mu rugendo rw'agakiza atangiye none mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu
Amen. Ushobora kuba urwaye indwara igihe nabwirizaga ukajya kumva kumva n'ahantu harahagurutse harakubabaje mukuntu nagiye ngo urambike ikiganza ku ndwara yawe muri aka kanya ngo usengere. Twirukana abadayimoni imyuka irumva, yes. Indwara zose zirumva, abazimu barumva, imbaraga z'umwijima zirumva, yes. Turategeka zikurekure mu izina rya Yesu. Yes. Mana yacu mu izina rya Yesu. Reba buri muntu urambitse ikiganza ku ndwara ye. Yes, aho yarababaye, aho dayimoni yari yaricaye. Aci harambika ikiganza cye reka umuriro w'umwuka wera winjirire muri icyo kiganza utwike buri imbaraga y'umwijima yari yarafashe ubugingo bwe yari yarabashe ubugingo bwe mu izina rya Yesu Kristo ndatuma umuriro w'umwuka wera kugira ngo iyo mbaraga y'umwanzi iteshwe agakira kakanya Satani ndakwambura ububasha mu izina rya Yesu Kristo ijambo ry'Imana ivuga ngo uzatera unyuze mu nzira imwe ariko mutatanire mu nzira y'umuhunga imbaraga z'umwuka nzimutatane ndatura amaraso Yesu ku bugingo bwa mwene datu yo urambitse ikiganza aho yababaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti icyo kiganza nabwo kicirice ahubwo ndahatura ikiganza cya Yesu kiba ari cyo gikora ku buzima bwe kuko Imana yacu ni Imana ya hafi na kure ni Imana y'umuriro isubirisha umuriro itwika igakongora biranditswe mu muriro kubanziriza ugatwika ababisha impande zose amajina shimpande zose amahemba shima ndezose abacweze bashimande zose nyuka yabarangishimande zose nyuka yabarozishimande zose baraga z'abapfumu ndazisuka umuriro ndazimena umuriro ndazisuka umuriro nonaha badayimoni batatane izina rya Yesu Kristo ndahamagara imbaraga z'Imana zimanukira ubugingo bwawe zikubohore mu izina rya Yesu wakire gucira wakire imbaraga zikiza mabuta y'umwuka wera agukiza kakanya Yesu Kristo uko yararejo n'uyu munsi ni kwari uko yakizaga n'uyu munsi ni kwakiza uko yabohoraga n'uyu munsi ni kwabohora mu izina rya Yesu nawe kubohore nawe gukize ndagusengera ngo imbaraga z'Imana zikumanukire zibohore ubugingo bwawe zibohore ibitekerezo byawe zibohore umubiri wawe zibohore umubiri wawe buri dayimoni yose ishirire ihure n'umuriro ikongorwe n'umuriro itsindwe mu izina rya Yesu Kristo Nazarene turakira gukira ku bugingo bwa mwene data warurambitse ikiganza hababara negetse yo daimoni kuvamo mu izina rya Yesu nyitumyeho umuriro w'umwuka wera kugira ngo igikuzimu negetse yo myuka mibi gusubira iyo yavuye ndatura amahoro menshi ndatura umunezero mwinshi ndatura ubuzima buzira umuze ku bugingo bwawe mu buzima bwawe wakire gukira mu izina rya Yesu amen Imana yo mwijuri bahumugisha.